Se teremosi ko yakugeza imbere yaje kuba umuteguro hano? Hakuze uko telefone zabatwaye uruhu n'uruhare ibisada niyicarire ibisa. Gutaga untera kuzangaza ukazibihe ku cyapa uko bimeze. Reka ngusukire buriya, dore ko mama ushaka keya z'ibikeye ndasa nizo zatuma umererwa. Wava muri ibi telefone. Ya telefone agiye gukoresha fata bango, hari aho umuntu agira agarukira nk'abadamu nkamwe ntibarenga umupaka, Dar es Salaam ntibahagera. Nyine banza unywe icyayi. Ubwo wajya wibuka noneho ko n'ikote wari uryamye, ariko yewe nsigaye mvura muri iyi minsi nkabona uri bize ukuntu. Abantu tugira ahubwo telefone ko iriya. Abantu tugira ingendo reka tugenda yaba yabigoye aho muri aho mwicaye muye wasaba akazagushyira hano sitoke ukaza akayuzuza iri riri ese wabimenye ntaba muri telefone. Urimo kuvuga sitoke noneho yashize, nta n'ikintu kirimo n'icyo cyayi, agasukari umva do niko ka nyuma nimugoroba ntacyo urabona uranywa. Niko kanyuma. Sawa. Urabona ko urimo kumbuza ko telefone se nutareka ngo ndebe uko imipaka ihagaze, kumva batangiye gufunga za Dubayi, uragira ngo Icyo ibikoresho wumva ko- tumije bigende bite? Cyumva se ko ari ukubona sitoke Agasukari mu kanwa. yuzuye. Njye ntabwo ndimo kumvisha uburyo ki ngo sitoke zishire hano, mutumire n'abantu bo ku muhanda n'abo hehe bose bakaza kurya. Hanyuma uyobewe iduzeni wabyaye ko wagira ngo ni iduzeni y'amakayi, bavuga kuboneza urubyaro ngo ntiwaboneza. Nta n'impamvu yo kwinubira yuko sitoke yashize, kuko bari imigirigiri y'abasore n'inkumi ziri aho urabizi. Ariko icyo cyago uri kukinywa, ndi kukubwira ngo isukari ni iya nyuma. Ariko se iya nyuma ikaba zashizeyo ahantu b'ibirema nkamwe, ubundi bamwiciye mwasamye muzi kujere gusa ibihari, ubundi kwaremaye ukuguru nawe umutwe waremaye, ntabwo nabakongemo n'abandi bantu b'ibimuga nkamwe, ubundi banirwana bakanisayidana aho hose. Umva ndagira Nahitamo ngo nabi, nahitamo nabi mvuna abandi, inzira ntibwira umugenzi. Sawa, ibwira umugenzi kubera ko uri kubona bariya bana bose nibwo utangiye kunyurira. Wagombaga kubikora kuko zari inshingano zawe, wanzanye utandeba. Basi wavuze gake n'iki cyayi nkakinywa kuko. Nushaka ukireke. Uzi ko atari ukunywa ari ukura kuko Icyo ndi unywa. gushaka ni sitoke yuzuye, amagambo ashire. Uri gukoma mu mashyi se? Ariko ndi kwibaza ikibazo kimwe, ariko sinkwiye kukibaza ubu, mba narakibajije mbere. Wari waguyemo rega nawe ibyo ntukabyibaze. Ikimuga nkawe nta kindi cyashoboza ujya kuvuga amagambo no kwereka ko ibigo byashize gusa. Ntabwo nabura amaguru ngo Inzira ngende ntibwira umugenzi, inzira ntibwira umugenzi. Ese ni ibiki? Ushaka urubi Ibyo bibi wikwirirwa ubivuga, icyo nshaka ni sitoke abana bakarya. Gusa icy'ingenzi ni uko abo bana ni mutoya gusa imyaka ageze, kandi uri ikimuga ntuva hano. Sawa, utarabuze kuringaniza urubyaro urumva Ariko n'ibyo umugaye cyane cyangwa ubumuga ni wowe ufite? Ndinganiza urubyaro nabuze iki? Sitoke yuzuye hataburamo na kimwe. Uvuga ngo ugiye kugenda, ugiye kugenda, ariko ugende byose biri aha mbibona. Njyewe ngomba kwagura umuryango wanjye. Sawa. Nkagura umuryango wanjye ku buryo uzaba mugari cyane, nkagira ku buryo nzajya nicara iwanjye, mbese nicara nkavuna abandi, abuzukuru n'abana n'abakazana bakagira, mbese bakagira ngo ni nk'ibwami mu bihe. Icyo cyayi ariko wagishyira hasi, umva uki uzi ko nimugoroba ntacyo urabona uhuta gutyo. Ntabwo n'ubundi simba cyangwa simba mpari rwose ibikorwa yivuna. Noneho impamvu Ahubwo- nawe isukari wayishyizemo nkurimo kugira ngo inashire ni uko uzi ko mu nimugoroba utaba uhari, ariko icyangombwa nawe ugomba urakizi. Amagambo kivugiye arahagije, reka ntigusigire n'ururi ikimuga ntuvamo ahangaha uze kukinywera. Ahubwo mfasha wampeje igikombe ugakwirakwira zikaza igikapu cyanjye nkigendera. Ko wumva ntahagurukaho ntiwakihereje? Basi hagurutswe. Ntacyo naguhereza, haguruka ujya kugira gute, banyumvira ukuntu wo utangiye kugera. Yizanire. Gisigara ahangaha. Yizanire. Igikapu si wowe uvuze ko ufite amaguru se? Ngenda ikimuga, sibyo? Yewe. Genda ugifate, aho wagishyize urahazi. Ndabona cyaza kuza kukinywa. Cyananira se? Kwicira nyabingi. Ewe, abana baraza bakina, ahubwo ngize amahirwe. Ese we, urushako rw'iki gihe! Ndaje. Aduyi. Reka nkizanire, humura, aho uzategereza uheze. Chérie, uzi wabyutse? Chérie, wabyutse mwa? Ego yanjye. Mbese ndeba amazi, chérie. Umva, iri joro ryaba iminsi yose tumaze hano. Ewe mbese umva wankoreye akazi, umva ndavivura nubaho muri iyi si. Ego mugabo, ego. Kikubwiye itandukaniro rya ngo n'abandi shashi. Nanjye chérie. Chérie, umva chérie, kamubwire akantu: ntabwo nigeze n'igifi kuva nava i Kigali. Ariko amafi nakuye ku kiyaga koko, ku Kivu, abasambaza neza. Umva igomba kubwira umuseriveri akazana none uno munsi akazana ifi, kuko niyo numva nkeneye gusa nta kintu. Ntugire ikibazo, dore itandukaniro ry'umugore ufite ubumuga n'umugore muzima. Nanjye ubundi najyagayo. Ariko se ibyo uri kuvuga ni ibiki? Izina ni wowe n'imvuna abandi. Njye mbona abandi nabo ntandukanye n'abandi tsaka telefone ntacyo, ntujye kure, uramenye. Allo, oui. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Niko wacecetse se chérie? Oya, ntabwo ari uguceceka, nta kiba, ni uko nyine ari bino bintu nyine byadufasha, ugasanga imihanda ibaye ikibazo nyine, ugasanga nyine n'ubucuruzi bwanjye kubwambukiranya imipaka nyine ni ikibazo, ariko ntugire ikibazo. Aha. Ariko wa muntu, none abana ko bagiye kwicwa n'inzara buriya urumva tuzabigenza gute? Oya, urebe kuri ATM amafaranga ariho, ntabwo njye mvuna abandi, ntabwo ntabwo bishoboka ko yaba yarashizeho yose. Wasanga warayamaze ugiye kugenda, nabonye ntayariho. Oya, urebe neza, ariko ntumura nanjye ndi hafi kuza, reka bafungure imipaka ndahita nza. Ntugire. Noneho reka mutegereze. Humura, humura kandi ntugire ikibazo, madamu wanjye. Ndi hafi kugira ngo dukore stock, ndi hafi gutangira urutoki, ntugire ikibazo. Reka ngutegereze. Sawa sawa. Vuna abana, nsobanurira neza uburyo ufite umugore n'abana. Warambeshye ngo uri aho ngaho, uri umusore w'ingaragu uri aho ngaho. Aho se ufite ikibazo ikize? Ikibazo se kiki? Banza ubinsobanurire neza. Si iby'abana babatunze, abana ndabahahira, nawe ndaguhaye nkakujyana mu hoteli ayo hose, abana bashinzwe hirya yani ngo urukundo. Ikibazo cyo abana bafuhira abana, umugore urabatunze, barariye, sibyo? Barariye, waranyweye, nawe reba amacupa, iminsi 15, dore ikesi ni iyi, ni iya kabiri, ngiye ndi kubyibazaho, nta mpamvu rero. Warariye, waranyweye, wararyamye mu gitanda cyiza, bafura buri munota, bafura mu mashuka buri kanya, inzu nziza, ahantu hameze neza, sibyo? Ikindi cya kabiri. Ariko mfite ikibazo na hafi yanjye, babwire bayinzanire vuba. By'amafi. Ikindi cya kabiri, za burusheti, z'imibina z'ingaro. Ibigori, inyama zose naraziriye chérie. Ikibazo ufite ni ikintu uri muri sitabi, nkura muri mood mvuna abandi. Sibyo, nawe ntabwo tuza nguhe urukundo, nduguhe, ndugusendereza, ibindi byose bizaze nyuma. Nawe njye mvuna abandi, ndi umukire bya Dar es Salaam, nawe nakujyanye hose. Reba izo za message ahubwo. Ngaho itaba vuba vuba tugere uko twiyongeza. Nagusabye ngo ntumbe kure, ngo numwe mu bituza shabu nsabye. Ehe, mbega message, ntabwo wari uri gusoma. Minisiteri y'Ubuzima usanga erega abantu batandukanye imipaka nyine, abacuruzi. Iminsi 15 bongeye. Twikaraga benshi bagiye. Chérie, umva, ni uburyo. Nizere ko tugiye kongera tukaryoshya. Nizere ko noneho umva ari ikosora gusa, sibyo chéri? Urabona, umva ni uburyoshye. None se kumva ko mbona uri guhinduka, bigenze ute? Ko mbona ufashwe n'umutwe, bigenze ute? Si iminsi 15 aha ngaha turi iwanjye cyangwa nawe mu gikari wawe? Mbona abandi Ibintu ko ari Bize ikibazo bite? kabisa. Ntabwo ni ibintu. Iyi minsi 15 ushobora kubyitiranya, namara kubyitiranya ugasanga ibintu bivutsemo ibindi bibazo birengeje uko ndi kubifata. Ese ko uyu mukobwa n'umugore wanjye nkwiye gufata uwuhe mwanzuro? Mbona abandi ntabwo bino bintu bikwiye kabisa. Reka mutemanga n'ubundi nashiriwe, nta kintu mfite, ahasigaye n'abandi bazamwirongore. Awe, reka nigendere. Uzi n'ikindi? Ako si Uzi, wajya ndetse- ugiye muri iki gitondo, ko undi kubona utangiye kureba reba ahantu hamanitse imyenda? Meza iriya pantaro, meza iriya kanzu, impuza. Ndaje gato. Ugiye he? Cyangwa reka mbyere. Ako si waba uryamyemo gakeya? Urareba amasaha, uracyari mu gitondo, ugiye? Yaje, reka ndesha, cyangwa ikibazo ufite kibi sinkizi. Iyo ugiye ugira vuba ugaruke twiyongeze, kuko ndagukeneye cyane. Abandi cyangwa bazanirwaneho. Gira vuba ugaruke. Ndaje, ndaje. Chéri, wihute, ntutinde, ndagutegereje. Ntagire ikibazo, chéri. Ariko mvuna abandi igihe agiye mu bwiherero ntabwo aravayo. Hakwiye umugabura natangiye kumva atangiye kuvuga ngo abagore, abana, ntiwasanga anigendeye ndaho ngaho ndyamye mwironje. Ariko reka nambare nanjye mwereke, mwereke ahantu tubyara, nanjye ndebe mukurikirane neza. Mbona abandi chéri, mbona abandi, mbona abandi, ko mbona nawe uri mu isarane, yagiye he? Reka mana yanjye, kanze nanjye nambare nishaka no mu gasaha kamwe muri iyi nzu. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I Mbonye harenge, dore ngo harimo arengarenga n'ibikapu, ariko ariko bitaba, ariko ni cye kibazo afite? Yewe, ngiye iwanjye sha, yewe ngiye iwanjye, awe, ngiye iwanjye rwose. Nyiramariro, fungura, mvuna abandi natashye iwanjye, fungura. Karori, umuhungu wanjye se, iyo umugore abuze n'umuhungu wanjye ase ko ari ikimuga, ubundi aza kwinakwina kugira ngo anajyane. Nyiramariro, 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 ariko ko badafungura abantu bangaha? Mvuna abandi. Ah! Mama, papa yaje. Umva, ntumukingurire, bukinze. Karori, Karori, ngwino ujya gukingurira so, ariko ntumwegere. Simwegere? Gira vuba. Karame. Sigaye mpamagara sha bene nyoko kunyitaba. Ntumwegere. Ah, Karori mwana wanjye. Ntumukoreho, ntumukoreho. Ariko ndashaka, ngeze iwanjye, ngeze iwanjye, ngeze iwanjye, ngenda. Hagararaho. Ntumukoreho, hagarara aho ngaho, aho ngaho, aho ngaho. Ariko abagabo ukaba inganzwa koko, dore se musigaye musitoka isa n'iwanjye. Hagararaho. Ugere kuri polisi. Aha. Ase ubundi papa uvuye? Umva, mujye kuzana amazi mukarabye so, ko ndeba muhagaze gutyo nk'amapironi. Ngiye koza papa. Mwamubonye? Yego mama, turamubona mama. Kubera ko dore avuye mu Kigali yaradutaye, reka ntiwareba inzara yenda kutwica. Mumwoze mu mukuru ku buryo korona yavanye Kigali yamushiraho. Yego da, bajya kuzana ya mazi Yakozwe n'abana byaya, yakozwe n'abana byaya. Mwemuretse, mwemuretse, mwemuretse. Umva rero, manza uryame hasi. Ubanze wumva Karori mwana wanjye, Karori mwana wanjye, nawe ntugire Ikindi, ubu mpaye icyo gikapu, oya. Wimukora. Kuramo n'izo nkweto. Nambaye akapa. Utaza kuzanduza. Mwana wanjye, reka twumve ko gahunda ya leta ni gahunda ya nyoko, tumwubahe. Reka mbanze nkiri haho jyanye hasi, ubundi nababwira iki rwose, nta mugani ntabanza n'aho hose kugira ngo dukumire kino cyorezo cya corona virus. Shyira aho ngaho ngo Hereza uwo mwana ajyane. Ariko se ubu rero aha ni iwanjye, ariko mwana ugiye kozwa n'abana byawe, ugiye kozwa n'abana byawe, ugiye kozwa n'abana byawe. Ryama neza. Ryama neza. We, hasi, ryama neza. Ryama neza. Uretse. Oh. Mumwoze neza. Bora nimuveho. Bora nimuveho. Nimuveho. Nimuveho neza. Amakuru. Nibyo biri. Byose mu mwose. Twihangane tukoze kuko ntabwo tuzi. Iyi korona igomba kumuvaho. Kuko ntabwo tuzi ahantu yarari. Papa yangana. Mama, uwo ninde? Wareba umuntu ki uri gukomanga, Karo? Twihangane. Papa, ihangane. Ihangane papa. Ushaka urubi we. Karibu. Muri za Kuna abandi, kuna abandi, kuna abandi. Nyishura, nyishura. Cyombe ugiye. Nyishura amafaranga yanjye. Shyira ku. Mama, do. Umva. Ngo iki? Mama, do. Umuhanda wose nje ndi kukwirukaho, wari uncitse, wari unaye muri Ngo iki? Kumva ufite umuryango ungana gutya. Ngo muri loji. Abazimu bashya, ngo iki? Mpereza amafaranga yanjye ngende. Nibyo byatumye uduta, inzara iratwica, kumbe waragiye da akabishywa, waravuga ngo ndi ikimuga, ngo ndi igiki. Mama, ndebera. Umva, bakujyane, bakujyanane n'iyi ndaya yawe. Ubundi bano bana babivuze. Barumuna banjye babivuze neza. Uyu nta handi agomba kujya uretse kuri polisi. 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 Kuko najyanye muzi ko mugiye kunyoza iyo corona. Wajya kubozi kujya gute ko? Oya, ahubwo Muganga. Ngende. Kadamagurike, ubusavuye i Kigali. Wanambeshye ngo nta muryango ufite, reba abana ufite ukuntu bangana. Nimba nanjye utanyishuye, ndaza tubane muri iyi nzu. Uragira ngo ndajyayo? Iwawe. Rero ufite amafaranga yishuye ntabwo arangiye. Ese ntabwo nakugaburira ngo? Wagaburirayo tura abana hano, nta hantu uri bujye. Hano hibagirwe. Se madara, nanjye ndaje tubane. Mujye kubana muri rigori. N'ubundi aho mwahuriye ntabwo tuhazi. Inzara yaraturiye mama, ngo mwaryaga ngo amaki, inkoko, reka ntizi wareba ziri kubabika mu gifu. Inzara iratwica ngo dufite umubyeyi, nta mubyeyi tubwira nawe. Ngo ngaho ngo inkoko mwarariye. Mama, bamutware bamujyana, ntabwo bishoboka. Umwana wese nabyaye ntabwo muhamagare. Hamagara umutekano. Bajyane kufunga koko. Bamujyane. None se bakujyane, babajyane niho. Abajyana, abajyana. Bareka gukaraba se n'ubundi kujya gupfukira. Umutekano njyewe ndamuhamagaye. Iyo base uri kuyikoramo uzi aho Ese yaturutse, iyi base uzi aho yaturutse. ntiwangeje corona? None se birashoboka? Nimunamwegere. Babajyanane bombi. Wowe ni mbeshi yaba. Polisi. Bakujyane. Bakujyane. Ndabareze maze gukura. Mama, inyitoro yayo. None rero ko wadusize utubwira ugiye ku kazi, ukuntu waciye mamini mukajya kwa irambeshu yawe. Babajyanane, babajyanane. Wamuciye iriya kabutura yambara nkaba ntayambara se. Ubona mama atari inzobe, kuki we wamuciye inyuma ukagira? Erega abajyanane nibamara kugukura iriya hirya kugupima, ibyumweru 2 bishize uragaruka kandi uri muzima, nta kibazo. Agaruka. Ariko se ko kwambura abandi ndi kubona. Ariko mudugu yego uraba metero bimeze bite ko mbona watose metero kuri buri muntu metero safi. Nyine yaragiye arakubeshya. Mvuna abandi wari waragiye. Urabizi ngira amasafari menshi cyane. Za Dar es Salaam zahe hose. None se iyo Dar es Salaam uvuga yawe ko imihanda bayifunze bakaba barafunze ibintu byose usibye aho duhahira gusa no kujya kwivuza. Anyuze. Ariko ndi umucuruzi. Unyuze. Afite indaya singiyo. Ese bari kumwe n'uyu mukobwa? Ndaje ngo anyishure amafaranga yanjye twararanye hehe muri lodge. Hari ikindi? Numva rero nkubwire mvuna abandi. Nta kindi nagukorera usibye kukujyana ku kagari. Nyishura ngende. Wumvise mvuna ba? Wowe n'uyu mukobwa tukabajyana ku kagari hanyuma polisi ikaza kubatwara. Naho ubundi mwamujyana ngo mwihangane turamujyana. Mukoze mubwira cyane umuteka. Cyane tugera. Ndagenda ko uyu mushyitsi kwanza mushya muri mudugudu. Ndagenda meze gutya koko. Cyane hoya. Utumye banjyana ko. Uzagaruka ni ibyumweru bibiri gusa. Oya mama papa azagaruka iminsi mike. Buri wese uri hano rero mureke gutesha ubuzima bwe. Mbese mama papa yaragiye. Nagende. Tumaze.